Bite bami. Iki gitondo na ni ibisazi, ni ibisazi. Biba bimeze, ariko kambe muri akazi uyu munsi ntabwo njya muri biro sha, hana kujya muri biro. Gutaka, ariko bimeze bite? Mashini nyamara ifite n'ibibazo byinshi, ifite ibibazo rwose, ibibazo possible. Ubundi waba ndahamagarira. Aka kamashini ni nakabona uzi ko nyirako hari ikigo. Nyashya. Bimeze bite? Ngo nyasha. Bimeze bite? Iki ntabwo rinyitwa nyasha. Kane ka kamashini se ko kwa mukecuru. Cyangwa ni akashyashya waguze none? Se Nyashya we. Imashini yawe yabaye. Sha, usanze aribyo ndi kuvuga. Uru rumashini ni urugori, buriya wa muntu twaruriye sha nabo ubanza rwari rwaramunaniye. None se kamubaza. Oya, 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 oya. Wari uzi ko nkora ibintu Oya, bijyanye urabizi akazi kacu. Oya, ni akazi kanyu, Akazi ariko- kacu urakazi. Ndabizi. Kujya muri kariya kazi. Kujya muri Wanabikora kariya nawe kazi. nawe wanabikora. Kujya muri kariya kazi. Oya, nari kana igihe kamuriye ngakeneye rero no kubona nubwo ari imbore. Nzana nkagukorere nyine. Oya, habe, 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 habe. Nyine ariko nyine akantu nari ndi gutekereza, ibintu byo kuza unyita Nyashya ntabwo mbikunda. Ntarya witwa. Banyita Baba. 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 Baba w'igisaza. Umusaza Baba. Igisaza gisaziye mu bujura. Sha, nawe utangiye Ariko kuganira ubundi nabi rwose. Ubundi ubona uzisazira. Oya, gusaza ngo nzasaza, Uratinyutse ufashe umwana nzasaza, ibyo byo ufashe umwana w'umwana mwiza, njyewe abantu barankundaga, bicaye mu bujura ushaje. Papa wawe muri 90 ntitwajyanaga kwiba urutoki haraza Bugesera. Kuba ubura izuba rimwe biguha uburenganzira bwo kugira. Oya, papa wawe yaguhaye inyogoye, papa wawe yari na coach wacu. Yampaye inyogoye. Yari coach wacu papa wawe. Nanjye ndayifata. Kamubwire man, nimugoroba kuri yabo byananiye, niba ari uko tuba twagiye mu kazi tugatinda. Waba wirirwa Imbere zari zanteye. Wowe ziba n'abazimire. Imbere zari zanteye iwanjye. Nabuzwa n'iki? Reba ukuntu nabyutse kare sha. Uriya musaza kandi ari urabizi gusa kureba. dutahabwa iki? Nyine. None ureba ka kabari twari turimo nimugoroba, umusaza rwari rufite igifone, ni cyari cyacanze icyo gifone kiwe. Wowe bizarangira n'isazo ziri. Oya, ntabwo Ntabwo uzisazira. Kandi uri umugome. Muze. Oya, ntabwo ndi umusaza, ndacyari umusore, ndacyari umusore, umusore. Wibanaga na papa 96 afite imyaka 67. Papa wawe yaradutozaga turi impinja, ntabwo ari ukuvuga ngo twaranganaga. None se urumva udashaje? Eh? Urumva udashaje? Twari impinja. Wajya mu rungano ukabyina. None uko so yakubyara. Ese muze wavayo ibintu byo kwiba. Bivuze ngo turangana, papa wawe yaranashaje. Nyine ibintu byo kwiba wabivuyemo. Aka ariko kazi kanunze kuva 90 hajya bari kumwe. Wowe ntabwo uzisa nakurisaze, ahubwo ntabwo uzisazira. Muri za 85. Ubu uzabona abuzukuru bawe. Oya, ujye uceceka ibyo byo, kuko nujya muri ibi ishyano rizakugwira, uri kumva wabona n'ubwo mu kanya ugiye bakagufata. Wowe Mageragere iri kugwiga, ntabwo uri kuyiga. Oya, nayo ntizamfata. Ariko reka ibyo tubivuge. Njye rero ikintu cyari kinzanye hano. Reba hakurya mu midugudu. Mu midugudu. Ariko hari ahantu hari n'amazu arenze hariya, ntiwabura ikintu. Hariya ndashaka kuguramo ikintu. Nyine urumva muze, nashakaga amazi yo kunywa, amazi yo kunywa. Narigiye gutuburira abantu kuri MTN, nzababwira tukohereza amafaranga, ndi guhakinga. Hakinga se we warize? Guhakinga. Warize? Urahakinga warize? Iwanyu hari uwize ubayo? Ibisambo byabaye none cyaza muze. Reba. Ukamubwira. Ngo sisitemu mbona yinjiye. Wamaye amazi. Sisitemu mbona yinjiye. Muze wanzaniye amazi yo kunywa tugapanga. Hari akabafaranga. Genda nyine ujye kunzanira. Gerageza ugere kabavuga bava maso kamenyereze. Genda unzanire. Byakorwa mu midugudu. Erega wananzanira amazi nta n'icyo bitwaye. Amazi. Erega Oya, ceceka nkubwire. Amazi, ikintu kijya gutuma gusoma niba wanyigishaga akazi, kandi dore kanesheje imbere. Kazanakwicisha n'amazi. Reba Kigali bakazamika. Fasha. Yakarambika ahangaha katanangwa. Gashyireho ni Umwana ashobora kuba afite isebanya. Rambika hano. Kuko sha uciye intege rwose, yazana ndi gukambakamba, karashaje. Wasize uriya muntu twakibye akajugunya, muze ngo twakoreye ubusa. Gira nyine huta unzanire amazi, ndenda gupfa. Nta kundi nyine, kagereyo. Nyaruka, nyaruka. Kagereyo, kagereyo, kagereyo. Ndaje, ndaje, kagere mu gikari. Muzehe, ihute muzehe, genda, genda, umushyitsi atazaza agapfira iwawe, dore umeze nabi. Ayé mi, tèmi bá mi. Run. A few moments Kowe. later. Cyajyana cyaga ko ari buriya se kintubuye. Wabona se yaramusigiye y'amazi? Jesus is Lord. Inyana ni iya mweru kabisa, ariko uyu munsi ni imvubu ya se. Shareba ngo cyane n'akamashini twibye ejo bundi sha. Man, ibintu ni ibibazo rwose. Imvubu ni iya se, ni iya se. Man, nta kundi nyine, kanicare ndambirize. Ayé mi, tèmi bá mi. Nyuma yo kwiba iyi mashini kiriya gisaza, reka nze nibe n'izi telefone. Run for your life, oh. Run, run, run. Run, oh, run, oh. Boss wanjye, bimeze bite? Ninde boss wawe, man? Ninde boss wawe? Uwo ni boss wanjye, kuko mfite icyo ngukeneye. Ni ikihe kinyeneye? Supposed to hear of this. Kandi by'inyungu. Eh? By'inyungu, ibintu nari ngukeneye kandi by'inyungu. Niba unyeneye se, niyo gahunda ufitanye nawe? Ariko ngaho ngaho, reba mwana. Wakwicishije bugufi tukakugenza. Vuga ikikugenza cyangwa utuva muri uru rwampobo. Ubwira ikingenza sasa. Eh. Ni ibiboro nyine by'akazi. Ni boro by'ibiki? By'akazi, man. By'akazi? Akazi ki? Akazi ki? Mubona mo hano turagenda twakira abakozi bose duhuye mu nzira. Ku cyumweru ni ukubahamagara tukabaha akazi. Kandi urabona neza. Ntabwo ari igitubuzi. Ya, umutubuzi usa gutya aba wamugenga. Uko tujyana. Mugenga ku cy'umuntu. Twakitubwira ibisabwa dukomeze. Mu ikintu gisabwa. Indangamuntu. Indangamuntu ziri mu Muri telefone ngiye irimo. Ngiye. Nimero ya telefone. Zose phone kabisa abo zifashe. Twebwe tugiye kuzana indangamuntu, turaje. Turaje, turaje. Nyarukana na ka mituweli. Wikigura. Nyuma yo gutwara telefone na mashini ndayitsinda. Aha ibiginga byo muri Kigali byabaye ibigoryi. Ngaha mugende muzane izo mituweli, mujye kwivuza kwa muganga izo trauma mugiye kurwara z'uko babatwaye telefone. Hari ofisi yawe iri hariya hepfo? Ari iri ariko. Cyangwa hari itsinda mukorana? Nabikubwiye. Akabaha amazi. Ubw'abandi. Ko kwiba ariko. Twebwe ko kwiba ushaka kutujyana mu bujura wowe. Kwa Noza. Kwande. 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 Kwa Museveni. Kwa Museveni. Akazi ki? Uretse tumufashe. Kiretse mwafashe phone zanyu, mashini yanyu mukayireka. Katugufashe. Yawe ra. Katugufashe kuko oya, kuko uretse mwereke. Ibiki dupanga? Uretse tukwereke, uretse ngacara hasi. Ari nakubonye uri ikigo. Oya, uretse bakamunaza muramuhe, ngacara hasi. Ngacara hasi. Umuntu yakuburiye.